twaragiye tujya ahantu bita muri Congo tukigera kuri grande barriere umuntu leta tubwira ati uko na makosa leta pesa ngwe ngo ni mwebwe mubeshye igihugu nese mbiri byunze mukure impeto n'imikanda bari wabitubwiye kuri immigration bro ukaboye murebe uyu ari bo bagambani twatashye sayine kumbe ngo patrouille yatangiye musaza abasirikare 10 n'abapolisi batanu baradutangiye umuntu igatwa ari turi kumwe azana ibintu byo kubatonganya bahise amukozaho umuntu wa imbunda gutya ngo mina kubomora ndati pima pima ndabati uyu mubira zikwina ari imbundi muri imbere nta myaka 100 ntago ari yakimumo kimumo yavuze ko ari ntagikwe yagiti kandi nawe yasabye imbabazi nge ni nge umuntu washakaga gutaha noneho kumbe aborontiye haciye hashize nk'iminota ingahe bahateye urubombe ivumbi riri no gutumu ngemba ngeze igoma ariko muvoma yahindutse mbona UN yapanuye bafite zambunda zirejuru y'imodoka sinjarose nange ngeze mu Rwanda mfite turoma navanye muri Congo y'ubuzima nabaye mu cyumweru kimwe nitwa ndagushuje kandi nkwifurize imigisha ituruka ku mana aho uri hose nkubwira ngo hahuronke mu byukora byose ingi yitwa Big Town TV yo baba yo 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 abanzu birindire mikoro abantu banayibona yitwa ngo iki bayita Big Town TV Eso ni mbere ni iki abahungu meze gute ni wane ni wane umeze ko twahuye n'uruva gose bareze birabina ariko rero gahe gaheza ngarapfuye Na kuntu bimeze muri maki na kuntu bimeze ngo nubuganga bwatagangaye none ubugari bwabaye nkuru zitiro rwirimbi ndagaswe ahora nubugabo kabona ubuganga bwarumye mani kaboya hano yanjanye kaboya hano yanjanye cyakoze reka mbabwire Rwanda namahanga iyi ni Singapore mwabiru iyi ni Singapore nje ya reka mbageze inzira y'umusaraba twaje ubundi ni wabona na bazanye udutindire mbabaye none udutangire tuvuge tuyavuge rwose mbabarira babanze bampe fanta pe umusaza nani abanza guhe fanta kaza fanta tumwe gakonje gakonje kamuhe rwose ubundi tuyavuge mbabarira nari vire kampe kunywa sprite uyifungwe yitwa ngo iki ubuzi ndayicumo iyi fanta yitwa ngo iki sprite ina gwari fanta yitwa sprite haraba ngo yitwa sprite none akazi kabo kwagiye reka tuyavuge ndacyitse sindoje no kuvuga konseri twari dufite waroyize kati ifite ahantu bita mu rubaya konseri rega yaranabaye konseri yarabaye ndamafaranga araboneka oya ibyo biretse twaragiye tujya ahantu bita muri Congo yimasisi mu rubaya n'ahantu bita ingungu kwari kuhakubita towa iminsi ibiri turagenda tukigera kuri grande barriere umuntu leta tubwira ati uko na makosa leta pesa ntarindi jambo tuvuganye ahise avuga ngo ufite amakosa azana umufungo mba nkuyemo ariko nari nabwiye bagaheza ati hari aboro kuhatambuka udatanze akantu ntabwo bijya bibaho mbakubita igihumbi cy'amanyarwanda amakongomani ubwo ni katereso y'amanyarwanda ntago bagorana ntago bagorana nge mfata 1400 yabo tuyahereza uwo muntu turatambuka ukaba yari kwivuga ibi byaha nuko atabikoreye ku butaka bw'u Rwanda oya nyine hari aboro n'itege amakosa yari arimo hari aboro n'itegeko gutanga akantu nakomeje na story turagiye tugera aho bateresha kash gaye fata miko oya ndani kaboy yarampungishije bro kaboy na shaman ubwo tugera ahantu bateresha kasha ariko mbwira bagaheza njyo bwa mbere nambuka narababwiye ati abasaza rero barababaza ikintu mugiye gukora njye kwera ko ndabyibuka bwa mbere njya muri Congo nambukanye na Jacob ugiye kuzana imodoka bagira ngo turi kumwe banerera kasha nta kintu wambajije kubera ko we yaberekaga ko agiye kuzana imodoka kandi bakabona ndi subu nawe ni subu turagenda kumba bajangweri ndabwira ati njye nabaganye n'umuntu ugiye kugira imodoka ariko ubwo namwe umuntu yiyerereje nk'abagabo gaheza baramaza tugiye
Gaza tabati njye ndumukanisha ukorera mu gatsa. Mu gatsata wowe. Ari modoka Jean Paul yapfuye mu rubaya ngiye kudepana. Baramuterera mu gusohoka ku Rwanda no kuri Kongo baramuterera. Kwa turi kumwe n'umundi muniga umuvandimwe bita Siniye. Ahubwo muremure. Arya bahita ngo iki? Mu ngoma ni. Oya. Nyagatare se. Aya nago ni Nyagatare. Muri Gatsibo, ni Gatsibo. Eh, tujyana n'umupeto w'i Gatsibo Siniye amuramuzi. Kumbe ntago nari nzi ko ari umujangwe. Aragenda nari namubwiye ati mana muri baya tugiye ni mu cyaro. Umuntu ajya kubesha kuri immigration arabwiye ati ngewe ndo mu IT ndo mu reparateur ngiye kurepara imashini mu rubaya. Umunigara mureba mu maso. Kumbe uwo muniga hashize igihe gitoya nk'amasaha abiri yari ari kuri ya interview abakoresheje bano babiri. Adakoresheje abagabo babiri. Barambwiye ati zana nimero z'umuntu ugiye gukorera amashini. Abaraje ati mwampaye nimero ya Dev ndi kumuhereza iya njya orange ngo nibampamagara ari ngiye witaba. Kabari kwemera n'icyaba nje ntari nibampamagara ari ngiye witaba umuniga baba dusanze duhagararanye ngo bite byanyu ni byiza amakuru ni meza ngo azana ko gapasiporo ngo mudutize abatangire se passe nange ntanga passeport ya bumuze mbere muze mbabwire je ariko mba ngize ubwo bamita mwereka fiche gutya kuri phone ndamwira ati grand frère tugiye mu rubaya dufite aga concert kagasobanura live ahita abwira Siniye ati we nturi Siniye we nturi arafatika boy we nturi gaheza muzi ibintu dusevinze muri seva y'igihugu akaba ari kwababaza atari ko ntari bibabazamure bavuze kubazamura kera yo bavuga kuza kumanura numvaga ari kubajyana 1930 abavuze ngo bazamure kumbe basaba dukatisha kuri grande abahazi barahazi badusubiza mu Rwanda abadusubije mu Rwanda umwana w'umukobwa ahita tureba wowe muri immigration ngo ngo ni mwebwe mubeshya igihugu ngo mwebwe murabona amakuru mushyize muri seriveri y'igihugu sha batumwe mwicaye aho baduhereza ubutebe bwo kuri ofisi turicara turiganirira turiganira umupolisi aratureba ngo immigration mwayigize inzira abasi muze hano mbere ati pumba umusa ati vuga ngo mukuremo inkweto nese mbiri byunze mukure n'inkweto n'imikanda abadashyize mu gaseri umusa no bwa mbere nari mfunzwe nari yari amasanga ya gahe atatu mane atatu n'umwe amazemo atatu kurani ariko kuri njye ku muti wanjye nabati mandiye ndishene y'ubuginga n'ububwa uzi gufungirwa kubeshya Siniye nakaragasatse ka Siniye umwete oya yakofera iko yose rayo kagahe yakofera Siniye oya ubwo karageze noneho yarakanyereje ke karatonze kameze gatya karamena kamena amazi karaga kwafi kamena amazi ako rwose bagira babwaza bacu bano babandikishije letre basaba imbabazi muri serveri y'igihugu hari mirete risaba imbabazi ngo nabeshi igihugu nabeshi igihugu reka tugere rubaya none reka tugere muri Kongo reka tugere yo none wosasa rubaya reka tugere ngo tugere rubaya we twari twagera ni goma se turagera ni goma utugejeje eh bahise batubwira nyuma yayo masango ni mwambuke tugira imana dusanga umuntu waruje kudufata yarambiwe agiye kwisubirira bari batwambuye n'amafone tuba turagiye ntakubeshye kugira ngo ugere rubaye imodoka ntayo twagiye n'amamoto tugiye n'amamoto kubera n'amasaha twatayaho uragoroba bugorobye turi kuza kugenda uwo mubiri yari yavuze ku mabariyeri ko afite abashyitsi aranadupresenta tukajya ducaho ntare twageze ahantu umupolisi yakoze akabariyeri ashyiraho umugozi ati ntabwo mutambuka abasaza kuranga ati mumuziye makantu kamwe uwo muniga mu kubita 2500 ahita bati mureke mbireke nibabyica bipfe ntari turakora kuri agastori k'amakuta hari umama ejo bundi kakwita sitori mbere gukomeza yari kuva ku muhima yigera boro kuri ubuhanda wa puwaruru urumva polisi iramuhagarika n'umama w'umyaka nka 50 yereka yari yatwaye inkongo mbandi aba yerekanye perive naho umupolisi mwese ngo mama ngo ni izi kategori zose urazifite
Gizizi. Uko mbona ariho na F ngo gutwara ikamyo urabizi. Kuri ya mwana. Umumama. Umumama ati atizana nde. Urumva? Abararebye. Ariko nguziko ngo yo nguziko babahungu gutwose batumaye. Kuri ya mwana nawe ibi yabishiriye wiki. Batabana ngo zose barozima ngabahungu wanje. Eka dukomeze. Eh tugende. Tuba turagiye. Umusaza kivuga gutyo ingira ubwoba kumba ahantu tugiye guca man ngo habura ubugomo nyine baragukubitaka kwambura nibyo utwaye mwitambira gaheza ati sumusa kunyuma hanje nyine wambara ukaje nyuma kajyaga kumba ubwo nabaze niba ari abadutega bakubita ingoni barakubita imbere n'uwinyo njye uri mu kaboyi cyama maruri mi bari wabitubwiye kuri immigration bro batubwiye ati kaboyi murebe uyu ari bo bagambane ba oya bavuze ngo umubiri yabagambanya kuko yako narabwira asengiye ko mumfunze ukapfungana n'abantu babeshye ntabeshye umunigarande yavuga ati uri kugambanira gege ya navuga ko atabeshye mwebwe mwabeshye ariko byari byo wenda ntabwo nari nabeshye umva niyo mpamvu navuze ngo mfungiwe ubuginga atari yadushutse kubeshya urumva noneho turagenda mani moto yadukubise hasi nibuzi boro bita ni jeep moto jeep kwa kunyakirye moto jeep wowe umubira afite igihunga adukubita hasi n'inshure byiri mani chimi imana ko twagezeyo dusa nabe gutwaguye mu bivundo ariko nta wakomeretse hano wapfuye yego icyo nicyo nchimira imana twagezeho twumwe twapfuye duhagaze afaka yavuze ko yapfuye se afaka ngara twari twapfuye duhagaze ngapfuye 74 ni kangahe mana ibintu byabaye kiriya gihe na nubu nge ndacyabirodinga nkumva mwago ntago bibaho ntago bibaho nizere ko umufunga wo haya ariko ikibazo rega sa amafaranga ikibazo sa ama waya gwasuye amazi okay twagezeyo tugera mu rubaya gaheza ati mu mpereza se turaninkwere ibinini yarafite kwarite mana buracya mu gitondo turwarira rimwe sini ararwara ari ku kintu cyantunguye umubiri ufata kwa riteme gutya kazimwe byeri hano agasoma kuri byeri akamenamo kwa riteme woni sini arambwira ati mana ngiye ndwara gisirimo woni sini mu gitondo cyakare bafite inzoga yitwa kirabiranya ku bantu bataragerayo kirabiranya bose wawe oya ni inzoga nyine nkuko wakumva no munyate beta kirabiranye eh uraryo uryo hakubise byakoreye ku butaka bwo hanze y'urwanda bivugire nari bibi mwara mamaye rero ubwo ngubwo show irabaye irarangiye tujya boro bita ingungu sibyo ahantu ndi bwibeshye wenda na waraza kuvuga ibyo tujya boro bita ingungu uyu mukoboyi ari gutitira arwaye genda hariya yaramukomye niyo mvune yo kwikubita hasi arabantu batabereye kuririnda indege cyangwa se gusohoka igihugu undi ari abantu baremeye kuguma mu Rwanda cyangwa se kuguma karitse bavukije yego ubundi woshye umusazi ni umutera amabuye ubonye umusazi ari gusara atera amabuye nawe ukamutera akireze baby face bro ugeze Kongo biranzi man oja ahubwo ni ukubera abana bo mubakiri ari ukuntu baba babayeho hari kondisiyo y'ubuzima tubayemo nageze Kongo ndwaye ikirere cya kirampindutse mvuze ngo ngiye kurya nje ibiryo birimo umwanda mana nje ngira igifu nyine ki sinzi ukuntu kimeze iki kijya mu mwanda gato gita cyikoro urukaga metero ijana metero ijana ziruka wari wizi kwanza ntabwo yigeze mirukanka ntabwo yigeze abikora kwaje ahubwo imari yaratitiye ahubwo nyine banza wumva ibintu byabaye wowe urashaka kuvuga inkuru yawe ntureka ngo tuvuge izaka kandi nshaka kuyumva nyine hanyuma nshisha n'ukuntu nyine cyeka rero hari ukuntu umunyacyaro bagiye mu mujyi ugasanga biramucanze rero ba ya nkoko yo mu cyaro iguma mu cyaro uyita nabo turi kumwe ndabasuhuje turabasuhuje abantu muri inyuma ya kamera kuvuza inkoko yo mu cyaro bagaguruka ubwo mana mba ndarwaye bya danje munsi wa mbere nagezeyo naraye ndi gutitira bya danje oya akazi ko kwa gatandatu kagenze neza kagenze neza no gaheza ahita hindurwa nyine nimugorora urabizi ko umuntu yifitemo akamarari arahindurwa ajya kuryama ndambwira ati mana twagiye muri after party bikahabe ngiri byabe n'uko muri abantu bakuru atajya arenga rido tuba turagiye tujya muri night club turabyina n'inshuti n'abandimwe
gutaha twatashe sayine ibisusu byarabyinaga hariya barabibyinishaga twatashe sayine kumbe ngo patrouille yatangiye musaza kwari abantu 9 abasirikare 10 n'abapolisi 5 baradutangiye bavugira ingara birancanga baravuga ati ikara cini nicara hasi mbiri byunzwe mu bira bati ntago turabajura twakoze wewe bavana yo imbona bayita ngo cyarya kabo kabo yari yambwiye ngo yarwaye gangiri ayo zakaratigiko oya man ni bintu kabo yankoreye muri Kongo sirika ni sireya simbunda umuturika siraha siraha no man umubire twari turi kumwe urumva umuniga twari turi kumwe arangije azana ibintu byo kubatunganya bati bango leta kamba mbona bazanye kamba kumutuga gutse nta borozi pingu man bazanye kamba kumutuga ahita yibashikuza gutya ryo umubira ahita mukoza w'umunwa w'imba narabyibonera yifu ese mukoza w'umunwa w'imbunda gutya ngo mina kubomoro ndati pima ndavatse uyu mubira zikwinari imbundi muri imbere uyu mubire aziko ashobora kumurasa ndabati ndapfuye ahita abakobwa ngiye kumva numva abakobwa twari turi kumwe aho ngaho batwicazanyije umupolisi umwe ahita mutuka kuri nyina nawe ahita amubwira ati kagire ubwo yamututse ngo iki mani ntabwo ari ibyo kuvugira kuri twana yivuga da murase kubivugira inyuma ya kamera aya tubivuga gusa yamurishije nyina byatambye akagire nyoko n'undi aratambwa mbona barahagutse ngo akakana n'urugi ababobe barabyinira bati mani shenge barakangiza umubire twari turimo abona bamufatiye telefone yikubisa saa 5 million amayinite fra Congo re bahita batureka mutumwigenje ariko muri nibyihebe ngo muri no gukurikira muri nibyihebe koko muri gukurikirwa cyangwa makuru ntabwo urarakugeraho niba turi gukora bande se bari gukurikira nta myaka ijana yabonye kuri yavuze se ngo nimvugo z'ibyihebe izo mvugo abazivuze babakurikirana ibyo byihebe babikurikira uneye ubwo nta myaka ijana ntabwo ari ya kimumu ntabwo ari ya kimumu kimumu yavuze ko ari ntagikwe ntukavuga ibintu utazi ariko nta myaka ijana ni yande ni ya giti kandi nawe yasabye imbabazi ku itangazamakuru nta n'ijana inahari ubundi urongera bishimangiye se nje ntayo nzagira kaboze mwasikiye bigukora ntayo nzagira babivugiye yaribu rwose ntabwo ari nje babyaduye ehe nariganye kandi ubwo akiganwa k'imbeba harya ni kuba kamariye abana munsi y'inki n'iki aka twikomereza tuba turatashye ndaryama nyine na Gaheza mani mu gitondo Gaheza yaravibuye ndabatse ni ya mashini bubakisha harya ya indi ya abafundi barabyumva neza iyo bari ku kugira ngo beto ifatari mashini vibra bayita vibreta muri terimi y'abafundi hari ukundi kuntu babivuga mu bafundi hari bitandukanye n'uko tubyita se iyi nyine abafundi bo babyumvisha ukuntu bagira gutya iyo bari ku vibra beto kugira ngo amazi avemo ego bagira gutya hanyuma ubwo ibyakurikiyeho rero gaheza mana ara vibra umuniga wari watujyanye aramubwira ati tugende urivuriza ingungu na haboro kugerayo ni nk'isaha n'igice kuri moto beza bamushyira hagati nzi ngo bamujyanye kwa muganga kumbe bamukomezanyije ahantu turi bukoreresho ndicara ndatekereza ngo ababire bagiye kwa muganga baraje tugende ariko natwe moto idutwara yari iri aho njye na sine mpita ntekereza ndabati ba David bagiye reka tugere kuba rya vuriro turebe dusanga bakomeje natwe turakomeza beza bahita bamucisha bamujyana kwa muganga bamucishamo igipimo basanga kaboyerega yari yarangije kumbwira indwara ndwaye yakubwiye kurwaye cy'ubwoba malariya yabwiye indwara ngo bita gangiri bro sinyize bro lago data umva nkubwire byose ngiye ndabizi umva mbanze nkubwire man gahe wimbeshye mu gitondo twabyutse tuganira mubwira ati man niba navunitse ngenda kakaboro kajya kaza agasaza niba ufite nk'igitakara cyawe
mu gifaransa bayita gangiri. Ese kumbe niyo gangiri. Bati ni hari kunja nikaza ndaba navunitse. Uyu rero yumvise ari ijambo rya mbere yumvise kubera ari ignorance. Ni ari ukuntu nyine. No, ahita vuga umukobo naba ndimo umuntu urwaye ushize amashuri akantu ushizemo umuntu urwaye iyo mwegereye ukamuganiriza mbona karamusekeje akantu ka gangri njya mpora mubwira ati nyama z'urwaye gangri kugira ngo ntiyihe mana twaragiye akazi karapfa aho ngo dimanche ntabwo kagenze neza umubire umufana arampfata yitwa zuzu arafata arambwira ati ngwino nje kukwereka ahantu mburashaka iki nkoko iki ndamwomeka ngiye kumbamereje umupolisi tujya yakora mu mupolisi yasinze afashe umudaze guca arishyizemo ndavuga mani nange kugendera bahariya nabo barahanga ese umupolisi wabwo bari gusengera byeri nabo bifite n'imbuto kaboy yarwanye n'umuntu ufite pistol bro uva se gusobanura muri Congo iyo bisi taxi yuzuye konvayera avamo akajya inyuma cyangwa umugenzi wabuze bisi akagenda inyuma mana inyuma kandi agiye kuri ka kabora afashe umusirikare yicaye muri bisi ariko wenda ni ukubera ko nta terambere bafite nta n'umurongo ibyo biroroshye ayishyira hano ku ajya mu kabari akadepoza imbunda kuri kontwari akanywa byeri yamara kuzifunika agafata imbunda ye akarodinga isasu agataha hari ikindi mazibana mu rugo nawe ishaka barayiguha ukayifata mani reka twigerere ku mbunda biriya bintu ubu ni byabaye ngo byaye mu Ventura ni iki ntabwo amwe amufite cyangwa ntamwabonaga barasana twebwe ntabyo twabonye ntabyo twabonye ariko twarabye gusa nge ndi gutaha mani nazanye n'umusaza aranje nabitabaho wowe nazanye n'umusaza kuri moto mani hariya moto nazo cyangwa kandi nago turavayo turacyari muri Congo turacyari oya reka tubanze tuve ahantu buracya mu gitondo gaheza abona biranze ati munjyane kwa muganga oya kwa muganga sha yagiye kwa muganga nimugoroba twagiye kwa muganga sambiri zijoro umubira akazi kanzu ndu wibwami umwana wanje niwo kwa chef umwana wanje twebwe turabibwami no numushitsi mu muhereze chambre iri prive bagira ngo nitwe turi bwishyurire gaheza mutera gaseru umuntu numuti mu gitondo baza amufata ikizami mu gitondo sambiri bro mbona bigeze saa sita saa saba batarazana rezirito kumbe bari kuzana ibishinge bamujdore ngaboro ngaho nacomoye serumu barugucumise neza neza byadahanje mani niyo baragiteye kigera nko urumva mbona bari kuzana imiti njye mutambwira gaheza tereka njye gufata baga aboro twabanje muranshi aho mu gitondo duhita dukomeza birinda bigera ninjoro nanone saa mbiri bataramuhare zirita haza undi haza n'undi afata ibindi bizami ntabwo ari amuhare zirita gaheza nagiye ambwira ati ngiye mu gitondo ndatoroka ibitaro undi waje yaratubwiye ati bino bipapuro byanditseho ko bari bumutera imiti y'iminsi itanu noneho buri muntu yarazaga akambwira ati urwaye gute nkamubwira agahita hagati serumu baguteye ntago ariyo agahita yicomora akajya kuzana indi agateramo indi nyine bamukiniyeho ubufindo mani urumva noneho igitangaje gaheza baparitse moto asohoka nk'ugiye kwihagarika nacitse ibitaro uwo muniga ari kwishyura barishyuye kwishyura ariko bo bari banze kundekura bavuga ngo ndacyarwaye aracyarwaye yego bakambwira bati uracyarwaye aracyarwaye kubera ari muri chambre ya prive ukumva ko biri bugende bite ari bukomeze kuhokipa nyine kugira ngo bakomeze binjize ifunga none imagine ko yari ayo ijoro rimwe kurya kabiri akahita amwishyuza idolari 80 ngo ni 80 ibihumbi 80 byacu nta bwisungane mu kwivuza bukorayo numvise havuga ibintu bya mituweli siba byumvise nibwo biri kuza yo tunumvise babirimo noneho ubwo reka gaheza atakubwira ataha kuko yatashye mbere yanjye nanjye ndahita nkubwira njye nacitse ibitaro ubu muri Congo hamanitse ifoto wanted dead or alive
amanitse ifoto muri karitse yitwa rubaya na ngungu aya rubaya ntago babimenya barabizi ingungu amanitse ifoto imugabo wacitse bitaro yacitse bitaro dedo ubu nacitse ntarangije imiti utarangije imiti nka bawandi ajya bavuga ngo yavuye yatarangije imiti ano hi ako isi mu Rwanda bibabiyo man nayise nza aboro bakaboyi bari bari tabwire rwo mwabasaza mwidore ngemeze nabe n'igisero umuntu ari nkigifite nacitse bitari igisero umuntu nkigifite tu tabwire ngemeze nabe ikintu cyanangajonya ndiye ngaro ni masonde isonde ari murimo ya boro ashira masero umugazamwe ngo bonaga nje ndi kugume arandi bona sonde mani nje nyine nari mfite trauma bro trauma y'indwara Mani, seru umusi nari nzi kwitandukanya na sonde. Nagezeyo nyine wumve ngo uko nagezeyo mperuka ngera yo. Bagarari amazi yabamushize muri cyo sonde. Kiri abangize muri cyo sonde. Seru umusi si umuti. Seru umuntu umuti bro. Seru umuntu umuti. Eh. Eh. Hanyuma ubwo nahise nza bakabwe ndahaga dutahe. Kumbe bakaboyi basinye kontara n'umukire bafite ibindi biraka urumva simbizi kana wagushizemo nyine nari ndimo kontra yaje full package y'abantu batatu buretse ikontra yihe ya vede wiyitwikira nago baratwishyura mu ndanda yibagiye oya batwebwe no reka mbikubwireho byabaye nge nibereye kwa Yves ndanamusuje ndabiza zare bakino kigali nibereye nyine aho twabaga kuri hotel sunje ndi kwitegura gutaha nanazinze umunigaraza aravuga ati ko hari ari umubosi wemeye akadorari ijana naje tukakarya kumbe siniya yamubwiye ikinira turampa idorari ijana kugira ngo magarare kuri kiriya kimodoka ndaza nyine n'umuntu wanjye n'idobori ryinshi barambwira ngo idorari ijana ngira ngo ndi bugabane na siniya senkani senkani kumba ayo mafaranga hari imishene y'abantu buri muntu ararya idorari icumi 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 hari imishene y'abantu badirinze n'uwo mubosi banamukomfure kuri bya bihumbi ijana kuri ka kajana mba ndagiye hariya ndikarakasa ndavuga ati ndarya senkani zanjye ndi karakasa bagiye kunkubita bamuse 20 mili dolari oya nama ni 2020 byaho ni 2019 bamaye 40 byaho bamaye 40 amadolari 20 ari ndumva ariyo bamaye bamaye akadolari 20 noneho uyu guyu nyine bwo na komeza gifata moto gitaha kwa kwa je rero nkitaha rero nkitaha bro nafashe moto ntazi niyo ndi kujya igisero umuntu ari nkigifite gutyo kikindimo hanyuma ubwo mfashe moto fata moto nicara naho n'umugabo waje yanzonze bro twageraga kuri bariyeri batizana ibyangombwa hariya type leta carte hari aha jama mani buri muntu niyo abyutse mu gitondo ahita ashyiraho bariyeri imbere y'urugo rwe ahita ashyiraho bariyeri kandi ukahaca umwishyuye cyangwa umweretse ibyangombwa twahagera bakavuga bati zana ibyangombwa umutipe akahita avuga uyu ni mutoto wa Kagame ni ko bavugaga bro aba nawe bavuze kuri umutoto wa Kagame ndangije none ubu ndavuga ndavuga none umwuka byaramwira twagera imbere mu kwa mu basirikare mani bambaye n'imbunda none imbunda baba bazirikishije n'imishumi iyo bakase ku mifuka ndaka ku mikanda ariko ntumufite mufite muri n'abasirikare n'abapolisi ngenda afite bari bandinze ariko nahagera bambwira ati zana ibyangombwa nkabibereka batizana n'amafu bavuga amayinite ngo zana n'ikarita zana n'aya mayinite kayatanga namara kuyatanga nkumva ka gasaza turi kumwe kuri moto uyu ni mutoto wa Kagame nange na kagasaza koko mwuka byara atarika da pesa biceri kubwa amahirwe ndaza ngira igoma bro noneho nageze igoma hari intambara ya danje hari harimo mbutiyaje mwe nago nabikubwiye hari harimo mbutiyaje noneho haza abatipe bakubitisha amashanyarazi tambira kuba kubisishanyaraza ntago bari inkubise haje abatipe bakubitisha amashanyarazi imana muri ambutiyaje imvura none hiri no ku shanyaraza ryo mu mvura
bari bakubiye iki mu Rwanda ni Dubai tujye tubyemera umutipe ari ntwayo bamukubisa amashanyarazi nanje amashanyarazi arampata okay doko nimeze onsasa story abantu bari kuyumva kandi bayumvise reka tumere nka story tuyivuyeho abugo nyibabaza ibibazo cyangwa se urugendo rwanyu mwakoze mujya muri Congo ntago ndavuga nza baransatse njewe uziguhereza umuntu passport umwe wajya kubona ukabona uyisanganye nka ari ameyirare ugasanga ndara ifite hariya barayipasanya kandi burukongezeho ankuramo iki agahombe arasaza bikoreyemo nge ni nge umuntu washakaga gutaha none kumbe aboronciye haciye hashize nk'iminota ingahe bahateye urubombe ivumbi riri no gutumu inventory yari urashe se simbizi nge ntago nzo ababirashe urumva mbona ahantu hari bariyeri bite sake abire barankaranze bro umuvie wanyuma nageze arambwiye ati nyuziye kadoperi papa ndambwiye ati sina makuta nayo nakimenye ati haca data 2000 francs ndazimuhereza ahita ambwira ngo uratashye wanyu mu Rwanda ati unugaruka uzanzanira ikofi nyine warete ngo abanyakenya bakora amakofi uzangura ikofi uyenzanira umutima nkavuga ati sinari guhera kuri ayo kibiri kugira ngo nzakuzanire ikofi navuga ati ninsubirayo imana iza nyine niyitanga ariko ari aboro ni danje tuba tugeze ngemba ngeze igoma ariko muvoma yahindutse mbona UN yapanuye bafite za mbunda ziri hejuru y'imodoka bafite za shield zibarinda bagatse ibintu cyagenze ute ariko amakuru narayumvaga sinjya rose nanjye ngeze mu Rwanda uburahageze reka nsubire muri Congo njye gatuha n'umusasa ubundi mujyayo niba atari ibanga urabaye amafaranga niki amafaranga mani iyo yari ahari iyo ni ibanga ariko yari ahari yari ahari pe ese inkoko zaho ziba ziryoshye cyangwa mu Rwanda se bro ntakije ukaririsha isamaki yawe isamaki mani nageze yo ngura ibiryo byo kurya urumva mani ibiboro byaho oya ntago ari ukubasebya ndabizi barazi kureba iyi interview ariko ntago isuku yawo ntago ari fresh then yo nje naravuzeho kujya nkomeza kurya ibi biryo igifu cyanjye ndakiza inzu ukuntu kimera iyo wagiyemo umwanda gatoya gihita nyine kinkaraga ndangije icyo nakoze niki mani narahize nesheje imihigo bimwe birenze icyo nakoze abantu bari kubyumva bari kubyumva icyo nakoze niki nge nahise nshaka none ubya biryo bidafitanye contact n'intoki zabo urumva n'intoki nyine z'umuntu wabitunganyije ntangira gufata amajyi akaba ariyo ndya nkarya amabiswi nyine niriya bya biryo byo mu makanete n'amasaradine nibyo biryo na icyumweru cyashize ari byo biryo ndi kurya tu kandi none nayo ndi no mu bito cyakora naryaga n'imbuto ariko ibindi biryo byaho byo wapi gusa sinabura gushimira umumama ndabizi ari buze kureba iyi interview simuzi gusa umutipe twari kumwe yambwiye ko ari mushikiwe n'ubwa mbere twari duhuye mani yancigishije igikoma kiryoshye koko icyo bita ubuye iyo ntaza kunywa icyo gikoma na n'ubu mba narapfiriye muri Congo icyo kuzakundaga gakoma nicyo kintu cyonyine cyandengeye nicyo kintu cyandengeye mu gihe nari ndi ku maserumu ndi mu masonde ndi no mu mazonda urumva azagangiriye ni gangiriye ndi mu mazonda n'amasonde nazagangiriyo mana ko gakomwe mu mama nimbona umwanya cyane nako si ngombwa ko nzabona umwanya uko byagenda kose ni inshingano nzasubirayo ngende mushimira aricyo kinjyanye mite ngaruka mu Rwanda se ibyo byo guteganya kuva mwakora mu Rwanda ibirori turi kubiteganya vuba dutegereje uwo twajyanye we yashimye ubushyitsi ntagaragaruka sine aracyari aracyariyo kubera ko akazi kari kariyo twagombaga kugakorana ariko njyewe ubuzima buhita bunyangira mpita ngaruka igitaraganya wasigarayo ari gukavuga ngo ntakubeshye sakazi katumye ntasigarayo umutekano n'ukuntu numvaga ngo imipaka bayifunze naravuga ati we reka nze ngaruka niruka noneho ndimo kuza nahuye na wa mugabo wamfunze ngenda arambwira ngo aba mwajyanye bari hehe kandi byari inshingano uko twari twagiye niko twagombaga kugaruka aho mwajyanye warinda mubwira mwuka byara meze nabi ndamwereka abona ikiboro cy'igiserumu arangije arambwira ati gendere naribi mpita nigenda ariko nanjye nambuka ba polisi twaraganiriye ariko bukunda ariko inzego z'umutekano z'u Rwanda musa tujye tunashimira leta y'u Rwanda na wa mukobwa wamfunze ndabizi uri buze kureba iki kiganiro ni ukuri warakoze kumfunga
yaho yaratubwiye mama ryo yaravye ati naba babariye naba babari ariko akanyafa ariko nago nabura kuba hano buryo ikintu tujye dukora tujye tudufata mu Rwanda twicare urumva dushime RDF dushime police dushime riba afuka akora neza mu Rwanda umutekano urabumba ati bakora neza pe umutekano wacu utsura ubuzira ntenge nuko bimeze neza cyane reka twiganye none bisanzwe ari umerwa kunywa inzoga ryane mane meruka kunywa inzoga ntarajya muri Kongo Kwa inzoga muri Kongo waguriwe na mukadafu simba urana testing na doperi cyakora nanwe ko kute na nakutarwara no rwose ubusaza yishije hanze oya namaze kwalite mu za mbere nari naturukanye mu Rwanda numva nakize ndangije yaciyemo nka 24 rero ndabanza nkira micupa rya mbere nkira mirya kera nkira mirya gatatu anangiye kugwa naguye nsambire naguye nk'intuzi Ozeru karyane ni kera turisa saa 9 n'igice ni kera nkagasaye ne yarari kuzima uretse ko ntawe inzoga gusa nzeruka gusasa nzibona umva ngo maze amasabiro zivuyeho sha kabisa ya ntawe tandukana n'abamugabo bavuze ngo ntago nk'inzoga ngiye mu rugunge wo mu rugunge aha ngiye mu rugunge aha haje mu rugunge macyari rwamamariza Shani ngombwa kandi niko bigomba kumera. Nze kwa masava bakuye ku mugati nabonye ari usigaye rwamamariza bo. Yaririmbye ihe. Masava se yakwamamaza byose akabivamo. Ibindi yamamaza ni hivi arafa. None se ujya bumva atari kuva kuri papa Sava. Nyine ni filime bari kwamamaza. Narinyize ngo ni ibindi bindi. Mani. Nkwifurije kujya muri Kongo. Why are you doing this? Oya ndagahondusha ubwenge buke dubungana gutya. Taza ubwenge. Ashimuke. Yego. Ubwenge bwa ni bunzugurunyu. Mane. Nta mwana ngira ariko mane nyine tu. Na nubu abantu muri kumbona kuri interview. Mfite turoma navanye muri Kongo y'ubuzima nabaye mu cyumweru kimwe. Iminsi 6. Bro ubuzima bwarankubise mva ku biro 63 nsigarana ibiro 57 hano. Fuka hasi tukwezerera. Aya genda. Yongwe ko yakubwiye ngo gusengera ibyo wavuze ntibyibuka. Ako bavuga na urugome. Utunga tutwa muri interview twagera utuzanye. Umva se man. Njewe ntago Kongo yambihiye cyane kubera ko ni nk'ubwa kabiri nari ngiyeyo. Ariko mu gutaha. Mane wari wagira amafaranga ukabura icyo yamaza? Mu gutaha. Arafati na gaheza. Eh mane tutararenga aho ngaho. Hari umukoboyi witwa Brown. Mane abimasisito. No mumesha. Muvuga zasubira. Ntago ya ntago ndamuvuga ntari. No mumesha nta muntu uje umukinisha. No kuvuga ngo ni bad boy. Kuno bameze ngo abantu barambiye ati iyo abonye urumukobwa mwiza akagusifura ukaza ukamugera iruhande ukamusuhuza gakatahita abwira abaskoti zati umukobwa wambaye amatiriningi nasohokaho umurasi impozamarira y'iwabo ndayotanga none njye nagize gutya nisomeye agacupa kangeza ahantu nicaye kuri kontwari nk'ingati wagira ngo nagurishije umufana ari kuza ngurira urumva Mujye kubona mbona umuntu aramfasha araniruye gutya anjugunye hasi arambwira ati vaho ubwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu ndamusunika afite pistole agiye kuyikuramo abantu bavuze indo nguyu ni umushyitsi n'umunyarwanda n'umushyitsi mu mubabarira umubabarira afande numvisha arafande nanjye ndagenda nca bugufi ndambwira ati papa si inkuzi ariko urambangamiye mbabarira nimbabaze ngusabye bavanye umuturika Arafite na Westcott. Tumeze nkari kugana ku musozo ari w'ikiganiro. Mureke dukore bya bintu mwanga. Ibihese. Ibihese. Si hacare. Septante cadre. Ya septante cadre. Njye ndagahita nambwire 1999 mu gifaransa. 1999. Seventy-nine. Seventy-nine. Nagira amenya angahe? 32.
Hari yo ntuzi ba kuwe mugabanira Qatar. Qatar ba muri leta zunze umwe za barabo. Sibyo ra. Ne mugabane. Ese no mugabane. Mugabane? Eh. Eh? Azia man. Eh? Hari yo icyo gatatu kuri gatatu ni kangahe? Ni 9. Anje rero nzivahagira. Nibyo nize byose ntacyo byamara. Nta kintu biramara. Ari bora numva nje banankura mu mutwe. Ibora byitwa ntegara urabyibuka akabora ka bagasa na sabacaga gutugundo. Ngira ibora. Gopi. Bira ibora. Gopi harya ni gatatu nibice 14. Bira ibora. Ari bora batwigishije. Ngo rimwe nkuyemo ngo kabiri ngo ni mayinazi wabyo. Nyera ari ibintu mahani biba bidafite icyo bimaze. Nkubo wakubaza ngo tablo periodique wize. Yakumukana nayiguze setisa sha. Ewe oya njye umushinga wayimereye. Nje nayiguze setisa. Nanjye ane ngo hiheri baby sima. Mare nakarabo kansa. Abo nsubiriramo ngo. Eh. Encha se sacha chasse chasse sans son chien. Encha se chasse chasse sans son chien. Nous c'est que you want. Ne, nous c'est que ne. Ne. Kabo. Rugada rufite ntara zinga. Intara. Rufite intara enye ugashyiraho umujyi wa Kigali. Ukiyongereraho na kandi Imana yaduhaye kaba diaspora. Kaba diaspora sako sako. Soma. Aye. Akecuru wimenye igikoma. Ati ayi balala warakoze nawe man. Baby stay. Oya ayi nibwo sugurumva ntago ari gisakuze. Gisakuze kiba gifite bisakuze birenga birindwe. Eh ntago nkizi. Kimwe mu byo mvuza ariko nicyo. Eh kirimo nacyo. Wo bakora surprise. Dusoza ikaba surprise ya nyuma nsoza kanyikore. Etse nyikore byo gukanda kanyenyeri se uritegereza nyine surprise ya nyikore itese surprise ya nyikore kabisa nitone pe ewe surprise yanje irakora cyangwa ntikora ayiwe iranze ndakurahije ayiwe siko yanze banze kugufata gukora iki itonda yiko kanyenyeri oya beretse nkore surprise yindi kumfata yandi gukanda kanyenyeri rajya nime ni yi yivuga 0788 0788 gusa bona gonje yo gatatu surprise yanze dusoze eh watubwiye se wayitubwiye se sanze umumba yuma ntari gukora sha nta mufa w'igikeri okay abakunzi ba Big Town TV turakunda cyane ibyambayeho nibyo ngibyo bibara umu so ndabashimira mwese badukwicanga kuri Big Town TV cyakigana cyane na Arafat Kaboy baguha amafaranga mani ubukene ubukene perwa ndaburwa mujye muvuga ibibazo byanya burwa abantu dukurikira babimenye ko mujye musora musabira wakwisabiye twarabisabira nawe urakenye uranuka amapfa ubyibushye nk'uwo bakama ubwaruka bwarunye ubwaruka bwanje What's up, Garo? I'm going to go to the house. Guys, Big Town TV. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mu bintu twavuze nta bakobwa barimo ntabwo icyo gicyo ivuze ko mutanasambana nta ntabwo ndabimana eh nta sambana usubira kurya rimo jewe nta nubwo ndabikora uri cyarakabana imanzi ya mwiza sha banyiturwa igikundiro manzi ya mwiza